Jizakringe se mukurikiye BTN TV uyu n'umunyamakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Abahinga mu gishanga cya Songa murenge wa Nyange mu karere ka Ngororero baravuga ko bifuza kubona imashini zuhira kugira ngo hirindwe ibihombo byo kurombya kubera imihindagurikire y'ikirere. Aho abaturage batuye murenge wa Kimisagara ndetse na Gitega baratabaza bavuga ko kampani iri kubaka umuhanda yishe inzira yanyuragamo amazi ngo none kuri bakaba bari gusenyerwa n'iyo mvura. Turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda aho Josh Hawley umusenateri wo muri Leta z'Ubumwe za Amerika yasabye ko igihugu cye gihagarika gutanga ubufasha mu ntambara Ukraine imazemo igihe n'Uburusiya uko nayo batanze mbere nta musaruro yigeze atanga. Eka tuwe kazi makuri yacu ku buryo burambuye mbye kugezwaho nanjye Marie Paul nayo nkuru ndetse na Ferdinand ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbiza ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri iyi nkuru aho abahinzi bo mu gishanga cya Songa mu murenge wa Nyange mu karere ka Ngororero bavuga ko bifuza kubona imashini zuhira kugira ngo hirindwe igihombo kuko dore muri iyi minsi bimwe bishobora kurumbwa kubera imihindagurikire n'ikirere. Abahinzi bavuga ko ubundi imvura igwa neza babona umusaruro uhagije ariko izuba rivuye nta bundi buryo birwanishaho ngo bagere barengere imyaka yabo itaruma. Umuturage wo mu kagari ka Gaseke yavuze ko biteguye kugira ngo gutegura imbuto y'ibigori ku buryo ibyo imvura yaboneka kare bizeye ko bazabona umusaruro uhagije. Guverineri w'Iburengerazuba Dr. Dushimimana Rambiri avuga ko bifuza abaturage bihaza mu biribwa ibyo bigakorwa rero ari uko ahantu hose hagenewe guhinga hadasigara ubutaka budahinze kandi abayobozi n'izindi nzego zibishinzwe z'ubuhinzi zakurikirana izo nshingano. Guverineri Dushimimana avuga ko rero ikibazo gihari ari uko abantu biyita abahinzi kandi bagasarura ubutaka bwinshi budahinze aho usanga benshi barahinze ahantu hagiye hatandukanye kandi hakeya ibituma umusaruro uba muke yaba ku bantu badakoresha amafumbire ndetse n'imbuto y'indobanure aho asaba ko bajya bakurikirana mu gihe cy'ihingo. Mu gihinga rero cya Songa mu murenge wa Nyange hateganyijwe guhingwa hegitari 3 z'ibigori aho rero itezweho nibura toni 120 muri iki gihembwe cy'ihinga cya 2024. Naho bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Karangazi bakomeje gutaka ikibazo cy'uburaya ngo ndetse ko bakaba bahangayikishijwe n'uko akenshi usanga abenshi bamaze kubwishoramo ari abana bakiri bato. Umuyange Jean Baptiste: hari indaya zikabije ziteye ubwoba, icyo nicyo cya mbere kimbangamiye. Ni abatuye mu murenge wa Karangazi uherereye mu karere ka Nyagatare biganjemo abatuye muri santire izwi nko mu Gikorosi bavuga ko iyi santire ngo yugarijwe n'uburaya bukabije aho usanga ngo abana b'abakobwa bakiri bato ndetse biganjemo n'abataruzuza imyaka y'ubukure ngo bafata umwanzuro wo guta iwabo mu rugo aho bavutse ubundi ngo bakaza kwikodereza amazu yabo muri iyi santire. Uburaya mu Gikorosi burahari rwose, burahari cyane mu Gikorosi. Abana batoya no gusanga babaho mu kabari bagatya mu rugo bakajya bakikodeshereza intuza amakamuntu yinzu. Umwana w'umukobwa wenda ufite nk'imyaka 18 ava mu rugo iwabo akaza hano mu Gikorosi ugasanga afite akazu ke yiberamo ntagakigera mu rugo. Ibyo byo rwose birahari, barahari, barahari. Ubu nakwereka nk'umubare urenze nk'abana bane nangwa batanu. Ubanga umugabo umwe ari kuzenza abagore bose bibana. Niba umugore yibana abagabo bamuzi ko yibana bose bari kujyayo, inzugi bakazikura, urugi bakarushira hariya. Niba usanze mu ndi mu nzu urugi ukaruteruramo ukarurambika nka hariya, urugi barukuyemo nyine umwe yamuhaye amafaranga undi asanga yinjiyemo ahita arukuramo arurambika nka hariya. Umukobwa nawe yari yatandukanye n'umugabo yaje kwibana nyine mu nzu ahantu ubwo muri ubwo buryo ahita urugi bahita barukuramo nawe ari indaya nyine. Uretse aba bana b'abakobwa bari gushyirwa mu majwi n'abo baturage ngo na bamwe mu babyeyi babo usanga batari shyashya aho ngo usanga hari ababyeyi bibera mu kabari umunsi ku wundi cyane rwose. Hano mu Gikorosi abagore benshi bibera mu kabari
usanga yagiye gukorera amafaranga nkubakaza aragacyuya aho kugira ngo ahahire abana yite ku mugabo ubundi ugasanga yibereye mu kabari. Ibibazo bishobora guterana amakimbirane kuko mu rugo nta bwumvikane buba buhari. Iyo bimeze gutyo umugabo ari mu kabari n'umugore ari mu kabari usanga mu rugo ari amakimbirane amahoro akabura ugasanga n'abana nyine nta mutekano bafite nabo baraho mu muhanda. Aba bana b'abakobwa bita indaya bitewe n'imyitwarire yabo, bamwe muri bo twagerageje kuvugisha n'ibyo yadukundiye dore ko nta kintu bifuzaga kudutangariza, gusa abaturage bagasaba ko iki kibazo inzego z'ubuyobozi zikwiye kugihagurukira. Rero tukaba dusaba ubuyobozi buturenganure aba bantu bari mu gikorosi badafite icyo bakora, barebe uko bagomba kubigenza. Sahubwo ubwo nanjye navugaga ngo n'ubuyobozi bwatuvuganira bukaza buza gucunga umutekano nk'abo bana b'abakobwa baba mu kabari bakaba bakura mu kabari bakabajyana mu rugo. Inzego z'ubuyobozi zitandukanye zitabazwa n'abo baturage twagerageje kuzivugisha ngo twumve icyo bavuga kuri iki kibazo, gusa n'ibyahise bidukundira mu gihe amakuru twabashije kumenya ari uko bamwe muri abo bana ngo usanga aya mazu babamo barayakodesherejwe n'abagabo baba baragize uruhare mu kubakura mu ngo zabo. Gusa nanone abaturage bagakomeza kubabazwa n'uko umubare munini usanga biganjemo abana bakiri bato bataruzuza n'imyaka y'ubukure, ndetse ngo bamwe muri bo bataye n'amashuri, bityo bagasaba inzego zose zirebwa n'iki kibazo kuba zagihagurukira ndetse bakagira icyo bakora. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Nkuko mbimenyereye muri makuru yacu tubagezaho byaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi akaba ari tariki ya 22 Nzeri, akaba ari umunsi wa 2065 mu minsi igize umwaka, hakaba hasigaye iminsi 100 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo. Bimwe byaranze uyu munsi mu mateka, mwaka w'1863 Perezida Abraham Lincoln yaciye iteka ibihora abacakara bose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iri cibwa rero ry'ubucakara ngo ariko ryari ryahiriye bake kuko Lincoln yari asabye ko iri tegeko ryatangira kubahirizwa tariki ya 2 Mutarama mwaka w'1863. Ayo mezi atatu rero yaburaga ngo yagiye kugera bamwe mu bacakara bamaze kwicwa na basebuja babo b'abazungu. Mwaka w'1927 nibwo ubucakara rero bwaciwe muri Sierra Leone, kimwe mu bihugu bya Afurika byavanyweho abacakara benshi cyane mu gihe cy'ubukoloni. Mwaka w'1980 nibwo hatangiye intambara ndende hagati ya Iran ndetse na Iraq, yabayeho mu gihe cy'imyaka isaga 8. Mwaka w'1992 Diego Maradona yagurishijwe na SSD ikipe ya FC Sevilla ku giciro cya miliyoni 38 z'amafaranga y'amafaransa. Ye murenge wa Kimisagara ndetse na Gitega baravuga ko kampani iri kubaka umuhanda ikomeje kubangiriza ngo dore ko amazi ariko basanga mu nzu. Jeremy Iradukunda. Aha hari gukorwa umuhanda uva mu murenge wa Kimisagara wambukiranya ujya mu murenge wa Gitega, ni mu karere ka Nyarugenge. Bamwe mu baturiye ahazwi nko kuri Mazi bavuga ko ubwo hakorwaga uyu muhanda babiciye inzira y'amazi yatwaraga ayamena muri iyi ruhurura ya Mazi, kuri ubu ngo akaba ari kubinjirana mu nzu zabo, akaba ari kwangiza ibitari bike. Ikibazo dufite ni ukuntu hano abantu bakora imihanda baraje bica rigori zose zamanuraga amazi ahangaha, rigori zose zamanuraga amazi barangije bamaze kuzica bacukuye amafosi yose amazi yatemberagamo, kuko bagiye barigendera basiga za rigori zose batazisimuye. Ikibazo amazi, imvura yagwa nijoro amazi akaza akadutera, murabona ukuntu hari hose habaye. Ubundi ikibazo gihari, amazi ntibayahaye inzira, aho inzira yari iri barahapfutse, bamaze kuhapfuka barahatsindagira, biriya biboro babikuramo. Mu kubikuramo rero niko kwakunda amazi aza ahita aza deregite mu mazu y'abantu. Amazi angari guturuka bitewe n'umuhanda barimo barakora, none twebwe bakatwoherezaho amazi kandi bakagombye byibuze guca za rigori z'ayo mazi ayafata kugira ngo bitadusengera. Urabona nk'ubu twebwe bazishyira nko kumanegeka, kandi twebwe nubwo dukiye kumanegeka bakagombye byibuze kuvuga bati rigori ngizi z'amazi zigiye kuzaba amazi atambukamo, none n'ejo bundi twebwe kwishakiye ka rigori kugira ngo amazi atazadusengera. Ahubwo katiripurari y'abashinwa iraza rero kuko kuno muhanda iraza burya ataka ryose iraza ahubwo irikuraho
kuko twagashubiza rigori ahubwo noneho yamazi yose yaje neza yose yose itayinje yaguye n'injoro imaze kugwa amazi abura hanyuze kubera ko imyoboro yose bayifishwe imihanda bari gukora baraza bagacamo gusa n'ibimashini ariko ntago batekereza ko epfo yabo hari abantu baca marigori iyi kampani rwose idufashije ikagica marigori byadufasha kuko yamazi yose nayo yaturutse muri uriya muhanda bari gukora yose yabaye yuzuye mu muhanda abaye menshi yose ahita amanuka za mu nzu niyo mpamvu muri kubona huzuye habaye gutya bakomeza bavuga ko bagerageje kwegera ubuyobozi ngo buze bube bwabafasha gusa kugeza izi saha ngo nta kintu na kimwe bari kubamarira babibabwira bakatubwira si bazabikemura ariko nta kintu bigeze bakora ahubwo imvura idutera buri munsi n'ubutwaraye duhagaze kubera bino byondo tubyukiramo hano hantu turya kuko twakoze hano hantu turahakorera ariko ubu ngubu se wakora iki abana se barya gutimba ubwa mbere twarashyize abantu bahakora nabo ubwabo bakabibona na n'ubu ngubu imvura ikaba yongeye ikagwa uko imvura iguye iteka ryose hano mu gihe bari gukora iyi mihanda amazi aradutera kinjira baraza bakarebera bagaseka gusa noneho twababwira umwe akakubwira ngo bwira runaka undi ngo bwira runaka turifuza ko mwadukora ubuvugizi bakadukorera iyi rigore aya mazi akajya agenda ajya muri mazi aho kugihanga zaruhukira hano kuri twebwe turifuza yuko baturi ibintu byacu byasigaye nk'ahubwo bari gukora umuhanda kuko bwagwanye nda kose iyo kampani ikora umuhanda ifite ubwishingizi ubwishingizi bwo ngomba kutwishyura cyangwa bakatwishyura sinzi kontra baba barafitanye n'ubwishingizi simbizi aho twe tugomba kwishyura ibintu byacu byangiritse cyacu icyambere nuko babanza bakareba ukuntu baturiho ibi bintu byose byangiritse nkuko mubibona murabona ko nta kintu na kimwe dusigaranye mu nzu ibintu byose byahindutse ibyondo baguca marigori mbese bagasana n'ibintu bishobora kuba byangijwe no kugira ngo dushake ubutabazi bw'ibanze BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge yewe n'ubw'akarere ka Nyarugenge gusa n'ibyadukundira nibagira icyo batangariza itangazamakuru kuri iki kibazo iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha basaba ko umujyi wa Kigali wagakwiye gutegeka abari gukora uyu muhanda bakaba bashakira inzira y'amazi kugira ngo nakomeze gusenyera abaturage Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Abashimye mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Ferdinand uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Marie Pauline Nkuru mukomeze kunogerwa ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye